ese mbabazi wakuba u Rwanda ngo rube nk'igihugu wiyubakiye nk'inzu yawe wiyubakiye warusiga irihe rangi? Ishyari se, urwango se, amacakubiri se, ntabwo byatugejeje. Rwanda ntukazime, namwe abacu muriho muri twe, kandi natwe turiho ku bwanyu ngo twusikire mwadusigiye. Imana irahari kandi niwe muhamya wo guhabwa ibyo, kandi uhoraho ushimwe wowe wongeye guha igihugu cyacu kongera kubaho. Ishimwe n'icyubahiro bitewe n'iteka ryose. Amen. We remember we are at a time of commemoration the genocide committed against Tutsi in 1994. Dukumbushije Urwaya, we console the Rwandese. We console you who have lost your parents. We console you who have lost your children. We console you who have lost your friends. We console you who have lost
your friends, dear colleagues. We console you who were hiding in the woods, in the halls, in the forest, but you are still alive. The Lord loves you. There is a still hope that the country will grow back and bear fruits. The lands, the lands, the lands. Dore mu bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Korali dukumbuye ijuru turahumuriza Abanyarwanda, turahumuriza wowe wabuze ababyeyi bawe, turahumuriza wowe wabuze abana bawe, turahumuriza wowe wabuze abavandimwe bawe, turahumuriza wowe wabuze inshuti zawe, turahumuriza wowe wabuze abo mwakoranaga, turahumuriza wowe wagendaga wihishahisha mu bihuru, mu myobo, mu mashyamba ukaba ukiriho. Humura Uwiteka aragukunda, haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwe cyongera kigashibuka kikera imbuto. Humura, humura, humura. Agnes, Eugenie, Uwiragiye Grace, Mukandutiye Patricie, Mukandutiye Ndahayo, Fransilida, Patricia, Rachel, Chantal, Baraturirwa.